Mama? Bine-s. Ia ui. Nu vom utcunișe. Mă dăcuri geamă, se? Nu, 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 mama ndakwinginze. Ornero ufite imyaka ingahe? Hmm? Ufite imyaka ingahe? 27. Nawe ibaze iyo myaka 27 ntavuga ntacyo mvuga muri uru rugo nta nicyo mvuze ariko uyu munsi ndavuga ndavuga ndavuga. Ayo. Wa mutkura gabutse. Ko mama none se kuki abagabo bameze gutyo kubikiba bumva ko ibintu byose ari byabo bagomba kuvuga bonyine akaba ari wagira ijambo giye kugiza n'umusi nyambasha kubyumva erega abagabo benshi ntibakunda guha abagore baba gaciro nta nubwo baha gaciro mu myubakire y'urugo rwabo rwose uzi ntwite inda ya jato yaramvunnye simbyibuka se ndabizi Kenva, mama. Urase warubizi. Nibyawe ntiwarubizi ngo uramenye iby'abana. Mama nari mutari ko narabibonaga. Mwana, itandukanya kubona no kureba. Bitandukanye ni ibintu bibiri rwose bitandukanye. Karola mama none sigaza ubwenge, siko sigaza uvuga twadukose twabantu babanyabwenge bakore internet. Rero ntwe tindaje to nibwo iso yazamutse mu ntera. Eh. Hari nibwo bamunyize procurator. Maze aratangira amanama ingendo zo mu mahanga bidashira. Mbese ni nuko Jado yakuze. Ariko dese ndabyibuka. Akuze ko papa sinza mbaza amanota, simba nzambaza ngo nize gute. Cyakora cyo. Ikintu ntazana murenganya. Jean de poche papa ntago twigeze tungurana amafaranga pe nicyo kintu kiza nzagira aha erega mwana wanjye amafaranga yego umuntu arayabona akamufasha mu bintu bitandukanye ariko hari icyo adakora mu mirerere y'umwana n'imikurire ye aho bihuriye ariko buriya iso yaza kuba hafi ya Jado akiri muto aka agakura amuri hafi Jado yari gukura agakurira iruhande rwe ntago be yabigeza maze yarangiza akazi ngo inzajya kuri polisi inzamufungisha reka umbwire mwana azi yibeshye ntago bizashoboka nkiriho mama ndeka mwana ndeka murekeza arancumuza ngangane mama ndyamira umutwe tongera gukurya kanga ufungire rido ryame sibyo ndipa Proi mezi lutas. Salamat. Nisos. Ewa ana. Nara sete, umbe mo nara sete ni ne branding. Masawa nari. Uya na chima zuri kwa wanzo kwa chiri mukobwa. Toke na chima zuri ni wahaji zembere eka. Uya. Kusema uziko ni ami kama juu kuchiri kwa ndoro mukobwa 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 shetisha tuari. Uya shamba. Uya wanzo. Wanzo ngachi. Kusema wanzo kwa chiri sisi. Gorobgiri cyo gwa ndabona yaguhaye. Okay, kana kibazo.
bro. Ndasa. Mereza kara kantu. Amata. Oya oya ariko se. Kukana ariko se ntabwo kare wowe. Agakisi ndo. Chaje. Okay, mereza kondomu. Kondomu. Iki sekunde. Isi binatsi nago. Sau umura zakira. Kirabwo zakira nyine niko muganga yambwiye. Gusa ibisabwa ni byinshi pe. Niba ikise bisabwa bindi bitari imiti. Kiyorera wa mukobwa. Mukubona nyine mama agomba gufurwamo amezi atatu. Ngo? Amezi atatu? Nyine nuko hano bavura bitandukanye cyane nuko dusanzwe tubizi. Urumva ubagomba kumara hano amezi atatu bamwitaho adasohoka hanze nyine kugira ngo atazahura n'ibyamuteye ihungabana ngo bongere ahungabane abafite abaganga bamwitaho umva ni byinshi pe ni byinshi ku buryo nanjye hari ibyo nibuka ndumva ibyo bitoroshye pe gusa nyine ibyo byose ntacyo byari bintwaye ikibazo mfite ni kimwe mama Mama. Mama. Mama, umeze ute? Ni. Karame mama. Ute. Ni byiza mama, uwe se umeze ute? Eh, umerewe ute? Ni. Karame. Uyu ni nde ko nta mumenye? Sau mungu agiye namutumye ntabwo araza mama hari ikintu utekereje watekereje iki ndumva waza tukajyana ugasiga papa hano wenyine umusinda arambyara uko ngana uko jyewe mve mu rugo rwanjye ngende nahukane mama ntabwo ndi kukubwira ngo wahukane Nyine nashaka ko tugenda ukajya mu rugo ukarya mu karuhuko mama ukeneye kuruhuka kubera ko n'ubu ngubu papa naza muraza gutongana Umva mama igihe cyo nshaka ni uko papa aza agasanga ari wenyine bigatuma yicara akitekerezaho bigamamara kubabaza Cyakora ibya hano ni komedi gusa nyine buri wese aba afite ibibazo bitandukanye ahubwo se ne niko ubu urabasha kubana n'umuntu udafite n'ikintu na kimwe yibuka ahubwo njyewe biriya nari mbyiteguye nyine muganga yari arabimbwiye
ubundi rurana urugero ku rwego rwo hejuru rugaragaza nyine ko iriya ndwara ya mama ni yakabije ntibarambwiye ngo byitwa mukimama gusa nk'ubwo ko ari warambwiye kuvuza akeneye buhenze ubushobozi uzabukura he icyo kiroroshye ngo nyine ishuri ndarivamo ngo kuri gutunguye neza ubu urate mbwira ubu urumva koko wava mu ishuri tekereza mbwira niba koko wava mu ishuri ugezaho rwose nade mama aruta amashuri yose abaho ku isi mama aruta diplome zose zibaho mama aruta umugabo aruta akazi nade mama nta kintu namugereranya nacyo na kimwe niyo mpamvu nta kintu na kimwe ugomba kwitaho ngo ishuri ndigereranye n'ubuzima bwa mama se kabiri gatatu kane gatanu tandatu karindwi munani icyenda itatu rimwe kabiri gatatu kane teraho na ziriya zindi ziri hari none ukambwira ngo naya mirongo itatu na kane kumanuka mirongo ine gutambika ukambwira ngo urampa amafaranga miliyoni ebyiri gusa wajya wajya ariko ikibazo wagira ngo uyu murima wawe wagira ngo ntihaye indi y'ikigo hariyo n'imvi henda ariko nawe ntabwo uguye miliyoni ebyiri ariko se ubona urambwira ngo imirima y'i Kigali wagize ngo hano ntabwo wabonye hose ko batangiye kubaka za konoshi wagize ngo imyaka itanu hari abahadahenda nk'i Kigali hari abahanaharusha ngenda kubwira ngo amafaranga wagura aha hantu imyaka ibiri azaba yikubye kabiri rega ikibazo urimo uranca amafaranga ntafite amafaranga udafite aya ariko nawe harebye none urimo umuguzi reka tugurirane kunjura amaboko unkubite miliyoni eshatu nkuremere ugende wijyanire ariko namugize sarafe ndakonda ariko namugize waramutse neza guri kumuhera ubundi pe gura niba uri umuguzi rwo wahubaka etaje wahubaka eshatu wateramo ibishyimbo bya kijyambere ibigori ibirayi hano birahera amateke hano nta n'ahandi uzabona nkanga ngenda akubwiye utaguze ahantu ugenda wihombe yewe ukunda ariho nina ariko uzi insina zaho yaba ibinyangurube yaba poyo yaba kayinja yaba intuntu yaba kamaramase nta kintu kitera muri uyu murimo noneho wese ukunda uhera ko oranje tagi utangiye kuvuga ngo nimbumure ndagaraje ubundi ngongera ngabona abandi bagore baraje banyidumbe hejuru kosa baye bagore haraburimo kubona ntibagiye bose oje wihigima ibintu byanjye byose nkuko mbikubwira imana ibibirimo ariko ubuze icyo ndi gupanga ndashaka ko mu byumweru bibiri bandangije kugurisha imitungo yanjye ubundi tukigenda are we tukajeze wabura zujya ufite amafaranga akuranyumvira Serafina twajya za Kongo twajya Gisenyi wanyu twajya muri Afurika iri aya hajya hepfo iri aya waba uri kunjuka ariko se ngushuka ariko hirya sheri ngushuka ntashaka kandi komeza unyite igikobwa igihogoza ariko nawe jya utuza gake ntabwo nakwishinga ibyawe wenera
Nera, asko atinze mo itubyo. Nasho shaka kiki. Oi, iar icona care te-am afrat la ceva. Oi, da gusha, da gusha, care cu? Ah, sau le cam. Ok, giravanie. Da. Tu. Se mamă, era una la rugor cu zărușo, mă rog cu acolo. Așa, mă rog cu acolo, mă rog cu acolo. Cosa vrei să te dau nonne? Ce? Fii ce ai ceva zoja do? Ce? Ce cosa ne rada? Unva? Da vii voi. Mani vom ne putem gândi noi tu de gutec. Te voi. Gândi noi tu de unde? Na obgau na curare luri ibirjo. Ibi si ibazo. Umvaze icara hano rero nkubwira nyine icyo nkuzanye. Eh? Icara nkubwira icyo mwabaga yewe. Okay, ngambwira, ngira ndakumva. Ngira. Okay. Nacyo. Iki se kandi. Igira yo nta kibazo rega se ko mwe ufite ubwo yego. Oya mbwira nari. Si. Ha kwere. Ti kibazo gikuko mwimfataho? Uyu nta kibazo. Okay. Nyine nera urabizi? Mhm. Umva. Nyine wanzanye hano tu. Mhm. Sisawa? Mhm. Kandi nyine ibintu ni wane. Sisawa ni wane. Arumva. Mhm. Uvuga ibyo uvuga ndabona kuvuga byakunaniye cyangwa nje kwitekera. Oya nta. Nimbuye wimfataho nakubujije. Ntabwo byananira ariko se umva byananira wowe. Okay. Nubundi ntawapfusha yatabyaye. Urumva? No nta nukosha yatagize ati. Yadafite ba. Nge nawe ndashaka ko tubisoza. Dusoza biki se? Eh, tubisoza nyine tu. Isubiye iki tumva niki? Nicyo numva se wambwiye iki ahubwo we vuga ibyo ushaka ko dusoza. Nyine wowe. Tugiye okay. Shaka ko akantu gakora akazi kawe.
akasakumira bagabo. Sasa Jadona nongere kamubwiza ukuri. Kandi ashaka kunyumve neza. Sibyo? Nakuzanye hano kubana nawe mu rwego rwa business. Kubera ubwenge bwinshi nari nakubonanye, cyangwa tubyaza amafaranga menshi. Ibyo uyishyize mu mutwe rero. Banza ubisibemo. Oya, so nyine urabivuze neza uvuga ko ufite amafaranga. Ntubwenge ndabufite, sibyo? Kuko ntakuntu aho ndabufite n'aka kantu mbe nakazana urumva nakitwaje urabibona se ibyo rwose ndabufite urumva amafaranga ndiko nayo ariko icyo nafite nyine nawe ni icyo ngicyo nyine to umva nkubwire umva nkubwire ndashaka ko dukorana business ndashaka kujyana kwa boss wanjye tuyishyire gutya ku murongo dukorera amafaranga amafaranga afatika uve muri turiya dufaranga wirwa wibyibijemo tw'ubusabusa utumiliyoni tungane uranyumva neza ndashaka ko dukorera amafaranga ubwo bwenge bwawe tukabubyaza amafaranga menshi ukava muri ubwo bwo ryo urimo uve mu bucucu ubwo bw'ubudage uze dukorera amafaranga umuntu abona utumiliyoni tubira agasara Kibone icyumba cyawe rero kanze gikore yewe ndarara kwa mishu uzo ni iki kindi se televiziyo ako sakoze televiziyo ndayikunda ya ndabise ariko wanabyiga ego kuruhuka no kuruhuka ahubwo se ije tunabyihoreje mishu nuko sigururuka Hakukona mishura buri rwumubaza nuko ko mishuno muzi Hello. Hello. Yeah. Como você como grande guardião, como grande guardião, como se guardião. Vou gostar de achar que eu me enganei. Aí que você viu que eu já senti algo, o que é que eu vou fazer Ko se ubwo urumva ukeneye kumenya aho nagiye koko? Umva ibyo uri kumbwira simbyumva Peti ndashaka ko imodoka yakujyanye iti kugarura n'umwanga ukari kumva byanza kuvayo kumva umugore wa kubwire yambaye ikikubabaje ni ayo mapete yawe amaso yawe mbese anezezwa n'ibyubahiro byawe n'icyo uri cyo ariko ye ubwo nyine ariko man kuje no kuvuga kuko umu papa urabona biri muri bivugane impaka na ryari waryamye ukamwihorera
urabona ko amafaranga akomeje kuba makeya ni gusobanura gutanga na mutwe ngo ibisobanuro nta bindi ahubwo ni uko polisi yakajije umurego kandi surveillance ni nyinshi cyane Nu mă gândesc că ar fi detectat așa ca acum. Ei, voi vă cam nu bun acum că e. Detectez acolo papa. Nu am nici de multe. Uftu gândi. Detectez acolo am să duc orani. Cam ha training zihadish. Iar vom, iar tu zai musalul. Afti mi-a kingai. Oh no, mi solo ca. Ni holero. Abasore mu myaka ngiyo nta nari mwe baje babigisubizo mu bibazo bahamagaye. Ahubwo bihinduka ikinyuranye. Bahinduka ibibazo aho kubibisubizo. Ako boss. Ni holero. Mezi ntambwe ndahabona ejo sitera ejo sitera ejo sitera ejo sitera Zarasa ikizere kirahari ejo umucyo uzaza nigurukire ibuka zanjye ziwari ufite ukiri muto birajya ashoboka wazigeraho akira ukuboko tugerane burya zose kera twigendere tugere ibicuruzwa